bacu badutse ari komeye cyane bakaduha akanya nkaka ngo dusangire ijambo ry'Imana n'ishengero ringana gutya Yesu abaduheza kire cyane hanyuma ku mazina bayavuze nitwa Ntungararo Charles abenshi bashobora kuba bahora kunda kunyumva ndiko mvuga ubutumwa bwiza ku nsamirizi y'Uburundi Yesu nashimwe abantu benshi baranyumva cyane ibiganiro cyitwa kundane ubu cyitwa isoko y'amahoro kivuga mu ijoro ku munsi wa kabiri saa zibiri n'igice hanyuma rero reka duce dushishikara dusome amajambo y'Imana tuzingurure bibiliya zacu aha mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya gatanu dusome duhereye hano kuri murongo wa mirongo ibiri na gatanu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya gatanu duhereye kuri murongo wa mirongo ibiri na gatanu muri bibiliya nshyashya n'urupapuro rwa mirongo ine n'icyenda mu isezerano rishyashya ndasoma avuga ngo kandi umugore aguma ava amaraso yari abimaranye imyaka cumi n'ibiri yababajwe cyane n'abavuzi benshi bamumariye ibintu byiwe byose ntihagira icyo bamumarira mbere arushirizaho arushiriza kurwara yumvise ibya Yesu araza aca hagati y'ishengero amuturuka inyuma akora ku mpuzu yiwe yari yibwiye ati niyo nukora ku mpuzu ziwe gusa nukira uwo mwanya isoko y'amahoro isoko y'amaraso irakama amenya umubiri wiwe yuko akize icyo cyago ako kanya Yesu yumva muri we ubushobozi bumuvamo ahindukirira ishengero arabwira ati ninde ankoze ku mpuzu zanje abigishwa biwe baramwishura bati ubone abantu bariko barakubanda nawe ukagira ngo ninde ankoze ko ameraguzamo amaso ngo abone umukoze ko uwo mugore aratinya ahinda agashyitsi ku kazi ibimubaye ko araza amwikubita imbere amubarira iby'ukuri byose Yesu aramubwira ati mwana wanje ukwizera kwawe kuragukijije genda amahoro ukire rwose icyago cyawe Imana ihabwa icyubahiro n'aya majambo y'Imana Yesu ashimwe niyo tugira tuvugane ko nza guhagarara ku ijambo rivuga ngo kwizera Yesu mu bihe bigoye Yesu ashimwe cyane iryo ni ryo jambo ngira mpagarare ko kwizera Yesu mu bihe bigoye ikoraniro riri hano shengero ry'Imana maje hano sinzi ibyo urimo sinzi ibikugoye sinzi ibikubabaje ariko ijambo niri wizere umwami Yesu haleluya wizere umwami Yesu muri ibyo bihe ibyo aribyo byose uri kuracamo Yesu nashimwe kwizera Imana mu bihe bigoye iryo jambo riravuge n'aya majambo y'Imana dusomyemo avugwamo cyane uyu mugore yari amaze imyaka itari mike myaka myinshi myaka cumi n'ibiri ari mu gihe kidasanzwe ari mu bihe by'umubabaro mu bihe by'ingorane mu bihe by'ibibazo ibibazo yari amaranye imyaka cumi n'ibiri yari imyaka myinshi cyane yari imyaka mike yarababaye yararushe kandi usomye neza bibiliya iki kibazo yari agifitiye ahantu bitari byoroshye kuko imigenzo y'abayuda urwaye iyo ndwara baba uri mu kibazo gikomeye n'umuryango waraguheba ukagushyira kure n'abantu ntibemererwa kuja aho abantu ba
Yesu adufashe cyane. Yari mu bihe bikomeye cyane. Yari mu bihe bigoye. Havuzemo rero Yesu Kristo. Havugwamo kandi n'abantu benshi. Abantu benshi bari ahantu Yesu yari kubabwira ubutumwa. Yari kubabwira ubutumwa bwiza, hanyuma uyu mugore acajayo. Navuze ko mpagana kuri iri jambo. Kwizera Yesu mu bihe bigoye. Yesu nashimwe. Hari ibihe bishobora kuba bigoye, ugasanga umengo Yesu yaguhebye, ukamengo Yesu yakwibagiye, ariko kino gitondo wizere Umwami Yesu. Haleluya. Abari hano kuwa kabiri ntibinate ibiteka n'abashyiginare gato, ariko igasigara igaragusha inagaruka kuko imana na guca. Yesu yashimwe cyane. Narababwiye igihe kimwe nari mu bihe bigoye, ibihe bikomeye. Hari ibihe byo kubaho ukagira ibihe bigoye nyine. Icyo gihe twari dushonje kabisa muri famiye, ndasonga kabisa, ahayo tuvuze inzara abanye gucumura nayo mwumva mu gitaramo. Yesu adufashe cyane. Sinababwiye ngo namubwiriza bwa Rukarama, naho hafi cyane, aho hafi rwose. No kwishyura igihe twakajaga hafi ya club, turiko tuva ku rusengero rwiza cyane, muri aho kandi tuzoza kuharaba. Yesu nashimwe. Dukorere mu bwiriza bwa Rukarama, n'ahantu hafi naho inyuma y'ikibuga cy'indege. Muri aho kandi tuzoza kuharaba, ahateye ibiteka bikomeye. Yesu nashimwe. Ya, hanyuma rero icyo gihe kibyari byoroshye. Hari igihe umuntu aca mu bihe bikomeye, humura naho uri kubaca mu bihe bigoye bene data. Yesu nashimwe. Iyi Mana twizere mu Kristo twamenye tuba amajambo, ni Yesu ahindura ibintu. Yesu nashimwe cyane. Amen, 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 amen. Ni Yesu akora. Amen, amen, amen. Ni Yesu adukunda kandi yarakuruhiye. Yesu yaratubabarijwe. Umubabaro yagize ku bwawe urakomeye. Izo ngorane zawe arazitayeho cyane. Ahantu Yesu yakoreye ibikorwa muri Isirayeli, nibuka tuvuye mu nzu kwa Pilato, ahantu yaciye urubanza, batubwira urugendo tugende i Gologota. Abamaze kujya muri Isirayeli murahazi, ubu hari baragiza bahasize amapave, abantu baranahadandariza kuko abantu bahaca ni benshi, hinjiza n'amahera menshi. Mugabe ikintu nahingiye, nawe njye ni mu rugendo umwami yikoreye mu musaraba. Icyo gihe hari hari n'amapave bari ngo bashireho. Yesu yararushe. Yesu adufashe cyane. Jewe nararushe, umuntu we twari kumwe tuti turarushe tutageze Gologota. Ati none ko Yesu aticaye yahahe yakomeje tuge tuhe kwera ibitunani tukore yakina ati na Yesu yaragiye tamu yikoreye umusaraba twebwe tubikoreye. Yesu ashimwe cyane. Uyu mwami nawe aradukunda, araduhuga, arashika amagara ya Gologota. Yararushe ku bwawe. Yesu adufashe cyane. Icyo gituma ukwiye kumukunda n'umutima wawe wose. Ariko ndababwira rero icyo gihe turi mu bihe bikomeye, dukwije amarimwe ngo kwizera Yesu mu bihe bigoye. Yesu nashimwe cyane. Wa muntu wizere Yesu, wa muntu wagira ucika intege izere Yesu, wa muntu wari mu bibazo izere Yesu. Haleluya. Hanyuma icyo gihe madamu nanjye turasonza, abana barasonza pe. Mugabo nari muri mwe muyera. Yesu nashimwe cyane. Nibereye mu masengesho narabwiye ngize gutya ngo nari mu masengesho, babana abana barabirukanye bose, babuze amahera mu ruhande, umwana muraza ngo papa watwirukanye, nanjye nkajya muri mwe we uhumure. Yesu azabikora. Haleluya. Nimuryame basha guteka. Yesu azabikora. Ubu mwami ni mwiza. Mumukunde bantu b'Imana. Mumugume ku bantu b'Imana. Hanyuma rero ubwana byumvise ijambo rya se, nanjye nari gitungura sina. Yesu akimwe cyane. Aho sinabyibagira hake umunsi wa gatanu. Wa gatandatu turacamo. Ku wa Mungu batetse barabura n'umuntu. Uratse kuba yasuye umuntu n'ikibazo. Bazakomeye. Yesu adufashe cyane. Ya, ndabona muremwe turi kumwe n'Imana. Yesu nashimwe cyane. Nahumuriza abana imiteka ku munsi wa mbere mpagarara hajya kuri parikingi mu Gatumba, ndimo barondera rifu
kumanze aho twakoreye icyo gihe n'uburyo bwari bwabuze tumaze gatandatu cyaratuno hanyuma rero mpagararaho umuntu umwe arandura mpagaze yicaye muri bisi nanjye sinagira n'icyasha cya bisi yesu adufashe cyane aranyitegereza njyewe nabwira ngo umukozi w'imana ngo ko uhagaze ngaho ntego ntimbaye ndahagarara hano yesu azi gutya aleluya umwami wacu ni mwiza aratabara yesu nashimwe nizere umwami yesu wa muntu wacu muri iki gikorwa guma kuri we ndihagarara ko namubwira abakozi b'imana turihagarara ko mu izina rya yesu yesu nashimwe nimbaye ndahagaze hano mbona n'abantu bamuca muri firime ntego ni mu mwanya munani yesu nashimwe cyane cyane abantu b'imana barakunda abakozi b'imana kandi n'ubutatu cyane abandi bo bakenera cyane nze nta kibazo kumbe yari yicaye muri pasiteri yiwe yesu nashimwe acyanisha reka imodoka cyangwa umukobwa we cyamujyanye atuye umukozi w'imana yinjiye muri iyi modoka ntimuzasubire kumwihisha yesu ashimwe cyane mbandose bishutiye ibihe byose aho muri iyi modoka ndumva imbaraga ziri kutazimira abantu hano mu izina rya yesu n'abantu imana n'ibitangaza dore n'ifuti igihe cyose dore yicaramo n'amahera n'abakobwa be baragira ingorane naza nkasanga n'iyihari nacyo ndaramamo bakicara abantu be tukavuga yesu nashimwe imana ni nziza cyane imana ni nziza n'abantu bwakuri cy'imana nayo igumeko kitwa neza tugororoke bantu b'imana bahoka baramuzerazera n'ibyaha no injira muri yesu winjire uzobe n'uburyohe bwo kuba muri kiriza yesu haleluya abashyitabigabira bamuhanda muri ino bibiliya harimo amasezerano ibihumbi mirongo itatu na bine ibyo ni byanjye nawe nitwagendera mu ijambo ry'imana yesu nashimye cyane haleluya hanyuma hanagenda mbese muri firime hanagenda ahantu bakorera hajya hafi y'ibiriya biri muri furanse abwira abantu ntitwahorane ni mwebe bantu b'ibindi bihugu rwanda ruyana uno munsi ufite umutwaro umudukije ntidusengane ngiye ngendane muri sitidiyo ahantu bakorera hanagenda navuka senga mu bihe bikomeye yesu ntakintu cyane ndasenga imana ndabarebera imana imana urabibona nasize muhira atakigenda haleluya nasize muhira atakigenda nta marasi yo nasize ntabicukura mwana kumbe yesu yabyishyuye kera yesu ntashimye cyane n'abantu bamurebe hari muri gaca ku nyishyuye ikibazo cyane yesu ashimye cyane yeyeyeye hari igihe uri guraca ku nyishyu none yakwishyuye ku musengu no muri kirisito gusa yesu ntashimye ndabyibuka ntegeye gusenga numva ikomeza itima cyangwa se ukajya kuri ya muri iyo furanse ntabwo uraguhagarara rero gusa nzabona imbonyi nyoni ikuruse niba nta mushobozi bw'imana ni imana yaremye kano kanyoni haleluya imana irakomeye ahambaye vrema kumva ni mumbe amen hanyuma ngize njyamo n'umuntu umumama ariko aradahari akanda imiti akariruka kumbe imana yamutegetse nk'umukozi wanjye arashonje yesu ntashimye cyane mbona ajya ariruka mbona ajya ariruka ajya ariruka na saa kane bazana yari mama mu mwimana imuhezanye yesu ntashimye yabantu bombi twigira imana kimwe nk'ihagaze aho rero amutse ariko ntiyigishirizwa nawe n'urugegeri hanwa na mwimana yesu ntashimye burya igituma abantu bagwa mu byaha bava mu mwene yesu adufashe uvuye mu mpe muzosambana uvuye mu mpe muzogira inzigo uvuye mu mpe muzogira ishari uvuye mu mpe ibyaha byose byo kuturaho injira muri mpe mu izina rya yesu haleluya nzabona umuntu arashyize ati wowe no guhondera kuva kuwa gatanu narushe na za telefone ntizari ngo zibeho hariho za nzira izari zisohoka imwe zatwiragira uwabaje ikabona ibitere mu nzu nanjye sinagoshe gukura icyo kintu sinashobora zatanga zifite abantu babatangaza bafite inoti yesu abibaje cyane
yarandondere ahambere na komiti ya sonari fisi hanyuma rero cyane mujyana hanze bakagura muri studio arambwira tumviriza rero umukozi w'imana akahaje imana yafashe kuva ku gatanu imana yanteye hano muri bankoku gutora amafaranga yawe yesu nashimye cyane ati ndakubonera akubona ko mafitemo gucunga kubona ugatuma tirimo iratombe tuna kurose ntabwo ndi haleluya ese inkuru nziza hanyuma amaze kubaka imana mu bihe ntabwo akwitangiye n'ibihumbi bitanu n'ibihumbi icumi nzamubona nakoze mu isakame mbonatoye kandi apaki k'amafaranga ibihumbi ijana na mirongo itanu urabibona hari kera tujya mu tuzi yacumi nzandi mateka imbuto isohotse iheza ashimwe cyane bacya bakavuga paki atangiye saa se nka nimire imana yambariye ndaguhe ni wawe ubyo umwana nabashe wewe basita paterasi umwe cyane na cyo mutima naze n'ibintu akomeye atubwira ngo imana yambariye ususengera unambi kagurira nicyo muramubwira abakozi b'imana bene data twubaha imana tugororoke yesu nashe imana iraduteye iteje dufise ibintu haleluya aha murimo amavuta ima amen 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 turabataki imagine je nta mahera afise n'abandi kuyumvira ku gito cyane anzaniye amahera aciye amwenda musenge umutunzi nyine none n'ufise aba sengesho haleluya sinzozi ntabwo ibyo yiyo hanyuma cyara ahita aryama acakora muri za kame kandi akora inoti ya cumi ibihumbi cumi n'amezi atanu atanu n'ibihumbi zirindwi rero atakira aya ni jyewe ndayaguhaye bazi ibyo bintu ntacyo akoze ati aya ndimire ni jyewe ndayaguhaye mugabo adesa se nka nimire ni imana yategetse ndayakuzanira atera ndanguriye ati gitanga natwumva ibyo bintu bigacu bigorora rwose kabisa yesu nashimwe haleluya cyangwa dorari ibyo ni imana yabibwe ntiyumvitswe amen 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 muri ibi bihe ntabwo ibintu bikomeye ni ku ijambo kwizera yesu mu bihe bigoye yesu nashimwe umuntu wese ari hano mu bihe bikomera niba ufite ideni guhagarika umutima niba ufite amagerageza gutera ubwoba yesu yabwiye ngo mwizere haleluya umwizere arashobora guhindura ibintu mu kanya isasa arashobora guhindura abasi bakaba batunze mu izina rya yesu aho imbere kumurambika ku biganza acaranye na tekiniki nari mvune gusengera nanjye nkanda sohoka aho nari muri sitidiyo ndagenda mbwira bene data rero ntarebe byewe hari ikintu ndi gutunganya amazi haleluya nari izi mpande nkore y'imbata kwibuka muhira yaaa isoko ya byumvira ryari bwije na ncaho nzakwitanga wa muceri mwiza waba undi murya mbere y'abantu barakuvuje gusa nkaba ni wowe ugisanga bayagaganiriye sida ni undi mwiza umwe bateka bakaba kumva ko batetse umuceri imana ko zibitangaza ibifu ku bibaho yesu yakira yesu nashimwe ntajyana amadamu tukicara ahantu hicaho ukamwice nawe udutwana yesu nashimwe sheri wagari ngaho arabizi kuri kuri aha nta kimwe matera ibyo turi kumwe yesu nashimwe cyane haleluya hanyuma karagenda ku isoko ayo ndindi icyo gihe sayuno munsi utwara se kandi ntibikabure icyo suma nagiye mu isoko ndagura inyama n'abazaguha bite ibihumbi bibiri na magana abiri na magana atatu n'atandatu ntiyibuka neza ndagura ibiroka bitatu by'inyama z'umusoso roti nziza tombo haleluya ni abantu
chain sawa sawa. Mugabo meteza se hani mana ya mali mraba mukora. Ndaso mwetifika na metimi ile. Ubusashe bwana okera mnazivuka. Bandi mwa kuswa batanda ba. Ndoto hangu. Eza chimwe. Ami tani sasa ya rambo. Na ishiwa ni mwerebele sawa sawa. Eh, mwabizi. Hala kama sekeze. Na ndo fisikushe imiza kasha. Amor na tuwe ya nisashe ya rambo. Ufisi mwaso, fisi kambara,
waganye n'umuntu waganye na mwene wanyu na so wanyu waganye n'abandi ariko abo bose nta nisho igisho ni kwa Yesu hano rero bamusubiye nta bati naho uvuga ko bazi imyaka cumi n'ibiri umerewe nabi urushe urwaye harimo umuntu witwa Yesu uwo Yesu ari kurakora ibitangaza uwo Yesu arakiza abarwayi uwo Yesu arahumura impumyi uwo muntu Yesu arasura n'abapfu ndagusabye genda kwa Yesu Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane uyu muntu aratumva aravizera hari ikintu cyakoretse umutima ni ukwizera aho umuntu yaje muri kino gikorane ikintu kiza gutuma ubona igitangaza cy'Imana ni ukwizera ni ukwizera kwawe kuduhuka utuma ibintu byose ibitaro biri hanze Yesu arashaka kuntabara Bibiliya ivuga ngo asanga ngo jewe icyo mpamvu ni Yesu haleluya icyo mpamvu ni Yesu ngafuma mpora ku buyobwa bw'impunzu ziwe gusa arizera ukwizera turakura muri we amen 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 ndagusaba utizera kwawe kutuge kwizera kwawe kutuge kurengera ibyo biba tubona ibyo bintu biba bimeze nta nyishu ibyo bintu biba bimeze wapi umwe ngo ntibikunda umwe ngo ntibishoboka umugabo umwe byose ni mukibiri umugabo umwe yafite ni muri bana bagira ngo guhishirize inzu Yesu adufashe cyane ntuhava ndetse imara reka nazireke izo tuvuga hanyuma tuzwe abantu Yesu ntashimye cyane haleluya uyu Yesu aratabara uyu Yesu araseruka uyu mugabo reka ndavuga ngo abantu Yesu bageze bavuga hano hanyuma baramubwira bati byakomeye wewe uzi nawe namurisha hanyuma aratarambariye andanye mutwa atibuka tuli mana nibutse narundi uburyo nuruka mahera zase zase ni miliyoni mego mirongo itandatu nari menshi cyane hanyuma arambwira ati jewe nicyo nje kukubwira sengera yiri sengera sengera hari ahantu nagiye kubaza muri banki ko mufasha akiri ikintu birabantu n'abantu batandatu abantu bifuza bagenzi bihe imana ibicemo jewe ni umutwaro w'umuvetso ni ndamubwira ati ntiwizeye Yesu ati ndamwizeye nicyo gituma naje mukoze imana haleluya sinzongera icyo gihe nacyeza hano mucunga n'ibigara ndamusengera dufuteye njyegeye ku mafi nzongera kumva ariko zagenze Yesu nashimye numvise atavuze imbunda mpamvu imana yambere itangaza byaciye imana yatabara Yesu nashimye kwizera imana mu bihe bigoye kwizera Yesu mu bihe bigoye uyu mugore aravuga ngo ko numvise ibya Yesu aratize ngiye kurondera Yesu ingorane ziri mu isi uno musi abantu barumvita Yesu kuyizera Yesu adufasha cyane barumvita Yesu maze imyaka mirongo ibiri n'ishengero cumi n'itanu mukabita Yesu batumva vyo warase kwizera warase guhinduka warase kwihana ubwo musanga uri mu ishengero guma wiba uri mu ishengero iyo niyo ngorane ufise gusa hinduka hinduka wizere mwami Yesu uyu mugore uravuga ngo ubu ngiye kurondera Yesu acuragataga turembe runini cyane baratweretse ahantu yavuye aza i Kaperinawumu ahantu Yesu yari kwarigishiriza aravuga ngo urugendo ndagufata mpaka mbone Yesu ashyitse basanga hari kukurya abantu abantu benshi baje kumviriza Yesu baje kumva ubutumwa bwiza abandi bari baje kumviriza Yesu ngo baramwumve ko hari n'ishyamba bavuga bamufate Yesu adufashe cyane hari abantu baza bafise ishyari ryo kugirira nabi Yesu bagomba kumwica n'abandi baza bagomba kumva amajambo y'Imana n'abandi baza bagomba kumutega ibitego abo bose bari n'iryo mugu ariko Yesu arakuzi Yesu ashimye cyane umva Yesu arakuzi arakuzi ikintu cyose kiri mu mutima wawe Yesu arakizi hinduka Yesu nashimye hinduka emera Yesu aguhindure ega abantu bigata ku bantu Yesu ega hari abantu bagiye kurabibaza hari abantu batazi Yesu twizeye wari akaza akavuga muri mu idini kamuhe
sana na tunzi yaradanda satani bintu bitwanga no hino hanyuma naza cewe numvise ubutumwa bwiza kandi ngafashije mama none ndoshi nzota bitrukute no kifaneza gute hage kerage hakiri abantu babayitwa twaniye muravibuke ati kuma ntanye bintu muravibuke twaniye ati none nzokenda gute numviriza fata ingingo yo kwihana haleluya fata ingingo yo kuhera gutanga imiturire fata ingingo yo guhinduka yesu atakugirira neza uyu mugabo ariyumvira cyangwa mu ijambo ati mukozi w'imana ibi byose niruka muri rwanda benshi muri byaha nzohata apfa yesu adufashe cyane kandi napfa nzobisiga byarantekeje ibyaha ati cyane na wa mugore wanjye mwiza ni napfa azosiga aca mutwara umva kiza ubugingo bwawe kiza ubugingo bwawe emera mwihana acara nk'umuti wo kwihana ndamusengera aca agafata ingingo yashingiye ntabwo umunsi umwe banyirutse ko bibaza ngo ndashatanga ibiturire ati ndahagara rero impapuro nabishe haleluya kandi abana njye atera imbere ageze ku rwego rukomeye cyane yesu ntahandi icyubahiro mumviriza kwizera umwami yesu mu bihe bikomeye amen uyu mugore arabona naho ni mu bihe bigoye naho bose abana naho maze imyaka cumi n'ibiri uno munsi rero aya mategeko y'abayuda ndayahije ndagenda aho abantu bari naho kiziya kubera hari yesu yesu ntashimye cyane acaragenda iyo tugiye muri isirayeli ndabona benshi twaracanye muri isirayeli bari hano turashyizeho hano kaperinawu ni ahantu hari icyo ya petero yesu yarahakoreye umwanya munini cyane hanyuma rero baratweza ati aha niho bari bakoraniye uyu mugore acaraca hagati mu iguda avuga ngo ni ukora ku muyonga mihuzo za yesu ntushakira yesu ntashimwe aca kubakora ku muyonga mihuzo akoze ko nari umwami wanje uyu mwami wacu aratunze bene data aharaza abantu baje bagomba gukizwa aharaza abantu bakeneye kubohoka aharaza abantu bafite ishaka bumva kuvuga ubutumwa bwiza abo bantu yesu arababona amen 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 abo bantu yesu arababona yesu ashimye cyane akeneye ubushobozi bumuvuye nariyumviye ndagira ibyiyumviro abantu bari ngaho bari benshi kandi hari n'ahari abagore b'abantu bari barwaye bari bashaka ko abantu nakoze kuri yesu mugabo badafise intumbero imitima yabo itizeye yesu adufashe cyane hari abamukoze kora bamubanda hari abantu kuko petero yavuze ngo yesu yumvise ubushobozi buvuyemo yavuze ko hari umuntu umaze abera gusoma amaso hanyuma barata ati none yesu abantu ni benshi bari kwa gukora ko buri mwaka byatunaniye kuzitirira bari kwa gukora ko ari benshi ubanza icyo kibazo kuri yesu ati no hari umuntu haleluya ankoze ko agomba gutabarwa yanyitse amen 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 ube wadukeneye gukora kuri yesu ube wadukeneye gukora kuri yesu nibyo bibatuzaho byose ubizane ku mwami wacu yesu kirisitu ubimuzanire umukore ko yesu aravuga ati yankoze ko uyu muntu nasanzwe amen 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 ndakunda yesu uwo muntu bacya bumva ko ari we aravuga ngo ni jewe mwami yesu yesu ati yesu ni wowe wenyine amen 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 turavuga tugenda genda ukwizera kuramukijije kiriya rwose icyo cyangiriye amahoro amen umugabo yari yamutaye yashyiraga turatse amashyiga ntabwo nahuye na yesu haleluya ature haleluya nakize ba bantu bahora bumva asemera we ndahumane yagiye kubagwa mu ntoki kutugwa mu ntoki yo byahindutse amen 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 abantu bagiye ni we none bya ahiye urashaka guhaha nahindutse nahuye na yesu yesu arahindura
ngira senge imana nidutere haleluya buhoka mu izina rya Yesu buhoka mu izina rya Yesu buhoka ati nahinduze nahuye na Yesu nahuye na Yesu nahuye na Yesu nahuye na Yesu Yesu arahuye Yesu arahuye Yesu arakora ibitangaza reka kurabahari dufise abajeyi n'ama babishoye babona barabikora rwose haleluya haleluya Yesu arahambaye Yesu aratabara kwizera Yesu mu bihe bikomeye kwizera Yesu mu bihe bikomeye uwaryagwa waratendewe oho nijyaga aramuheka abantu bagindura abantu bamusuzugura oho ibintu byarahindutse ngirahumva n'inkuru nziza waba uri waje kumva ijambo ry'Imana hari inkuru nziza kuri wowe hari inkuru nziza emera kuza ku mwami Yesu emera kuza kuri Yesu agutabara aguhindurira amateka ngiratangize kuri uyu muntu yizeye mu bihe bikomeye witwa Daniyeli Daniyeli Emeritus Shadraka na Meshaki na Abednego dusome umurongo sinkunda gusoma ibice byinshi dusome umurongo kugira ngo dutahure kwizera Yesu mu bihe bikomeye mu bihe bigoye dusome uno murongo igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu Shadraka na Meshaki na Abednego bishura umwami Nebukadineza bati Daniyeli gatatu umurongo wa cumi na gatandatu Shadraka Meshaki na Abednego bishura umwami Nebukadineza bati niturinda kugira icyo tukwishura ku bw'iryo jambo asanga ariko bimeze Imana yacu dusabye ishobora kugukiza muri iryo tanure ishobora kudukiza muri iryo tanure ry'umuriro uhinda kandi ntiyobura kudukiza mu kuboko kwawe mwami ariko naho bitoba bityo umenye mwami ko tutoreka tutosaba icyo gishushanyo cy'izahabu kuhagaritse mwami dufashe haleluya kwizera imana mu bikomeye ibizari bihe bikomeye kuri Shadraka Meshaki na Abednego byari bihe bidasanzwe kuri byari bihe bikomeye umwami aravuga atumbiriza rero mwebasha abasuzugura bose hari abantu bahaga nabi bagasuzugura abakozi b'Imana mani dufashe yewe abantu bahaga nabi bagasuzugura yewe jyewe nibutse icyo nubaha umukozi w'Imana naho ikirato cyo gutokana nka kimugundiye tohora Yesu adufate cyane namwe mwira abandongoye nimure bikaza ngaha nzanagegeza nzanagegeza ibirato zatoje ishuti ibyenye mvuzembe bimeze uko mugabo ni ubutumwa bushobozi bwa mbere mbere Yesu ashimwe cyane haleluya bahaga nabi barahaga nabi mwe mwebwe ninde yo bakura mu kuboko kwacu mwagaragashe mwagaragashe mwase kumvira Shadraka Meshaki na Abednego bari mu nzu y'ubugwa neza bari bagororotse bari mu nzu y'ukuba Yesu bari cyane ya Imana idufashe cyane kandi nama ayo mwiza ha cyane yubaha jewe yewe mukozi w'Imana akwiye kwiyubaha turi biranga bikomeye Yesu ashimwe cyane reka nutwe zikeda nutu mpanga reka niga tafuta muri ambasada muri Amerika shokeza na bitsubu niko tijishi vitu nanza kogele zimani shi agasuka nanda wakile mraize Yesu kuyende reka wala chukiti tuko uwa Yesu ashimeta ni mutakila Yesu na chomukila atito mize na kutu nukui halita Yesu na ashimeta amen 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 Haleluya. Kumeleza. Bati Shadraka Meshaki na Abednego. Muremera cyane kimeze. Atumbiriza Yakobo. Yezuri kuravuka
kubishoboye urabishoboye nukuri kuduta mu mubiri urabishoboye ati kandi natwe imana twize amen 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 imana twize twijambo twizera imana mu bihe bikomeye mu bihe bigoye twizera umwami yesu yesu nashimwe atumviriza wowe duta mu buryo bwiza ati natwe imana twizeye icyo tuzi tudakekera aya majambo nayo yakubwira kuva nk'iki yesu nashimwe ati icyo tuzi tudakekera imana yashoboye kudukura mu kuboko kwawe irashoboye irabishoboye umviriza abantu bakeneye kubona imana igira ibintu byihinduye amen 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 umva barabona ati imana twize imana twamenye murayumva neza imana twamenye ifite ubushobozi haleluya no kudukura mu kuboko kwawe umva ariko kandi nayo tubikora kuguma tuyuba iguma ari imana neva iduhindura amaboko yacu ni mato bantu ubuhanga bw'ihame mama kirisito wo mu rugo ukunda hano misiyo ya bujumbura duhaguruke twizere imana mu izina rya yesu njyewe ubwo ndababwiye murabwira abantu ntabwo batizere imana kugeza aho tuvuga ngo imana yatungarare nonese reka batangire bari yes imana ya sitasitate ya imana ya andere ya ba imana ya babakoze nyuma amen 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 bari katwebwe barahagarara barata icyaha baranabyivanga barahagarara babakoze turagomba abakozi bahagarara nk'abakozi twiyubahe duhagarara nk'abakozi mani tutabare mani turwanire cyaduhagarara bati imana turayize turayize ingorane mugira nk'abakiza imana ntimurayimenya neza niyo mpamvu gusambana mpamvu niba kubite nta ngumu na madamu bawe ntabwo ubu turi kwa shari tunogeti turamenya imana neza shari nakamesha ntibatumva irabishoboye kandi ishobora no kujya bikora ariko iguma ari imana abasenya n'umwami yesu urabona ko mpunze ngombwa umugabo utamuhaye ndabivamo bivemo ibura bayishima kuyiguma mbonye ingingo yawe imana yacu ntitege imitego hera igomba abantu bayizere temo rebo sekora metepe siko rebo si abantu bayizere Hallelujah! Hallelujah! Imani.
Hallelujah. Our consuming
mujye guhagarara neza abakristo mujye guhagarara neza imana izotunezereza abayahurisi batanga abayahurisi batanga yaya ati mwami ati we bakoheje ngiribyo byicama by'isaku ngaho hariho abantu b'isaku imirimo yabo ipima kilometero Kaze mu maraso ya Yesu Kristo. Kaze cyane, kaze.